Akurusha iki? Ukuruta akurusha nde? Nimumbwire mwe banyabwenge, nimumbwire bashakashatsi, nimumbwire yemwe basaza, nimumbwire namwe bakecuru. Basogokuru bacu batubanjirije bararebye maze barashishoza, baciye umugani mwiza mu Kinyarwanda, batukurusha uruga kurusha umugore, ntabwo bavuze ko akurusha amafaranga, ntabwo bavuze ko akurusha amasambu yera, ntabwo bavuze ko akurusha amafamu y'inka, bavuze umugore kuko umugore ari umutima w'urugo. Haraje umucyurabuhoro, haraje n'umutima mwiza, murebe ibumoso bwawe, akara ko mu mara yawe. Urugo mushinze none bana bacu, ruzababere urugo ruhire, muzabyare muzaheke, muzatunge muzahirwe, muzahora iteka mujya inama kugeza mushaje, muzahora iteka mujya inama kugeza mushaje, muzahora iteka mujya inama kugeza mushaje. Amashyi amashyi, muzahora iteka mujya inama kugeza mushaje.